ni muri iyo gahunda rero y'ubu butumwa mana yampaye nagisi yerekwa mbona iyerekwa hariho kubara kw'abantu mbona hariho ikintu kimeze nk'ibarura ariko iryo barura iryo barura ryari ryerekeranye n'uburyo bwo kugira ngo habeho sekirite ry'ababaruwe n'abatabaruwe mu by'ukuri nkibibona sinari nzi icyo byari bigamije ariko ngiye kubona mbona ngo hari urusu runini cyane noneho urwo rusu Yesu ashimwe tabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo inshuti zanjye abakunzi b'umusaraba abakunzi bakwizera Yesu TV abakunzi b'ijambo ry'Imana ndabasuhuje mu gihugu cy'u Rwanda ndabasuhuje inshuti zanjye ndabasuhuje abari I Burundi abari mu Uganda ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ndasuhuza abakunzi banjye bari muri Amerika abari muri Canada Suede Texas ndabasuhuje Irlande ndabasuhuje Imana yo mu ijuru ibaho umugisha nanone rero mazina mumenyereho ne Evangeliste Josiane nicaye imbere ya kamera za Kwizera Yesu TV tugiye kuganira cyangwa gusangira ijambo ry'Imana kugira ngo mbagezeho message Imana yongeye kumpa mbere yo kugira ngo iyi message rero tuyitangire n'ubundi dusenga Imana kugira ngo twumve ubutumwa bwiza buvuye mu ijambo Mana data wa twese uri mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo turagushimye kandi turaguhimbaje nta yindi mana twiringiye uretse wowe utanga amahoro ugatanga ubugingo uri Imana ishyira ikuzimu kandi igakurayo uri Imana yica kandi igakiza uri Imana itarobanura ku butoni ku muntu wakwiringiye Alleluya turi imbere yawe muri iki gitondo aya masaha tugushimiye umugambi wawe mwiza tugushimiye uburyo dukunda tugushima uburyo utwitayeho turi imbere yawe dusenga twinginga ngo twoherereze imbaraga z'umwuka wera kugira ngo tubashe gutambutsa ubu butumwa waduhaye ngo tugeze ku bantu bawe Alleluya mu izina rya Yesu nta kintu twakora utadushoboje mana Nudufata amaboko udukomereza amaboko mu izina rya Yesu rishambo rigere ku bantu bawe abo wateguye nyakubaho ategura imitima y'abantu bawe kuko icyo tuzi nuko ufite umugambi wo kurokora isi tuzi neza kufite umugambi wo kurokora abantu bawe tuzi neza kufite umugambi wo gutabara itorero ryawe haleluya utitaye ku migambi n'ibigwi satana rifitiye wowe ufite intego nziza yo kurirokora kandi si ubwa mbere Kristo n'ubundi wararyitangiye ntago warirekera mu maboko y'umwanzi niyo mpamvu uri kuguma umutuma abantu bawe abakozi bawe ukabahagurutsa haleluya kugira ngo ishambo ryawe rita ambuke mu izina rya Yesu rero turasenze twirukana imbaraga z'umwishima dukubise hasi imikorere y'abadayimoni kugira ngo icyubahiro cy'Uwiteka kimanuke rishambo rikwira mu mitima kandi ubutumwa buhindura abantu ndetse ababwumva mana bahindurirwe kubwo gukiranuka ndagushimiye haleluya cyubahiro ni cyawe mpamaga y'ishuru ry'Imana utatubwera ngo bubane natwe muri iki kiganiro bane natwe muri ubu butumwa tumwa ko twe ntacyo twakora tutagufite urakoze ko wumvise gusenga mu izina rya Yesu Kristo wanesheje niwe tubyatsa Imana twiseye amen nongeye kubasuhuza rero kandi nejejwe n'Imana mu mutima ko nongeye kubona uyu mwanya wo kuza kuri iyi kamera kugira ngo mbashe gutambutsa iby'Imana niby'agaciro ntago nabasha kubigereranya kubona uyu mwanya ni icyizere kidasanzwe Imana iba yagiriye umuntu shimiye Imana rero ku bwayo rero mfite message Imana yampaye n'ubundi iyimpa muri izi mpera z'ukwezi kwa gatatu integeka kuyitanga ariko nguma gusenga kugira ngo ngumye kwaka ibimenyetso kugira ngo menye neza koko ko iyi message iri kuva ku Uwiteka kugira ngo menye niba ari iki gihe cyo kuyitanga
Hanyuma nyuma y'ibimenyetso Imana inyemerera kuyitambutsa ndagira ngo rero mbere yo kugira ngo iyi message tuyitambutse nubundi ndabizi ko abakunzi banjye mumenyereye ho kubanza gutambutsa agakorasi yego hari nubundi agakorasi numva kanjemo mureke tugasangire mu izina rya Yesu nkunda gutera udukorasi rero tw'abantu ba kera muzajya munyihanganira mujya mwumva ntashyizemo ya majwi y'abantu b'iki gihe nyine muranyihanganira nyine ubwo niyo revo ndiho ariko mufashwe n'umwuka w'Imana ngitegereze neza uburyo utwaye agakiza utabuhatse ingobyi umwana yaraheze kera we tegereze neza uburyo utwaye agakiza utabuhatse ingobyi umwana yaraheze kera itegereze neza uburyo utwaye agakiza utabuhetse ingobyi umwana yarahetse kera mukobwa mudamu mukaba musore itegereze neza uburyo utwaye agakiza utabuhetse ingobyi umwana yaraheze kera we itegereze neza uburyo utwaye agakiza utabuhetse ingobyi umwana yaraheze kera we haleluya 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 mana y'amahoro ihimbazwe iyi korasi mu by'ukuri ntago nayiturukanye mu rugo ariko kuko Imana igizishyiramo ndi imbere ya kamera kuko Imana ibishaka gutambutsa message ibishaka gutambutsa ubutumwa ngo ibugeze ku bantu bayo byanga bikunda haba hari impamvu y'izi korasi muririmbye Yusu y'umwuka wera arebera muri shomeri y'umwuka arabwira abantu b'Imana babwira ngo itegereze neza uburyo utwaye agakiza utabuhetse ingobyi kandi umwana araheze kera bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo mu Kristo muntu w'Imana aho usengera hariho hose idini ryari ryo rwose itegereze neza ese uracyari mu murongo ese uracyari mu gihe cy'ubuntu bw'Imana uracyari mu gakiza cyangwa wavuye mu murongo witirirwa kuri umukiranutsi witirirwa kuri umukristo ariko agakiza katakikuriho itegereze neza uburyo utwaye agakiza utabutwaye ingobyi mu mugongo umwana yararangije guhera Imana yacu nidugirire neza dusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi n'ubundi Yeremiya ibice 33 umurongo wa 12 turageza ku murongo wa 14 ubundi tuganire ijambo ry'Imana tuvugana ku butumwa Imana yampaye gutambutsa rero tutarasoma ijambo ry'Imana bene data ubutumwa ngiye gutambutsa buri mu byiciro nka bibiri cyangwa bitatu ubwa mbere ni itangazo ndi butange Imana yampaye gutanga irambwira ngo iryo tangazo nditange ndihe abantu bo mu nzego zose ntago ari itangazo rireba umuntu umwe ntago ari itangazo rireba abantu babiri ni itangazo rireba abantu bose mu byiciro byose runaka cyaba icyiciro cy'ubuyobozi icyiciro cy'uburezi cyaba icyiciro cy'abikorera ku giti cyabo icyiciro cy'ubucuruzi Imana yambwiye ngo iri tangazo nditange kuko rirareba buri muntu wese hanyuma rero icyiciro cya kabiri cy'ubutumwa Imana yampaye yantumye kuvuga ku kintu bita umukwabo umukwabo w'Imana watangiye mu kwezi kwa mbere Imana irambwira ngo mbwira abantu ngo hari ibyo bibwira ko bibagiwe ko umukwabo w'Imana bibwira ko warangiye ariko Imana yambwiye ngo mbwira abantu ko noneho ihagurukije ikindi cyiciro cyo kugira ngo noneho hakorwe umukwabo ni icyiciro cyo mu ngabo z'Imana kugira ngo zikore umukwabu hanyuma ndaje tuvugane uwo mukwabo uri murakorwa watangiye gukorwa muri iyi minsi kandi ugikomeje kugeza ubwo Imana izasohoza gukiranuka kwayo ku bantu icyo ugamije n'icyo ugendereye icyo cyiciro nikivaho rero ndatambutse ubundi butumwa Imana yampaye buvuga ineza n'imbabazi z'Imana zizi y'abantu bari gusenga zizi y'abakiranutsi zizi y'abantu bari gutabaza Imana bahagaze mu mwanya w'Imana mu mwanya wo gukiranuka Imana idufashe dusome ijambo ry'Imana rero nk'uko twabivuganye muri Yeremiya 3:12 kugeza ku murongo wa 14 twumva iki ijambo ry'Imana ritubwira Jambo ry'Imana riravuga ngo uku ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga ati aha hantu habaye amatongo
hatakigira umuntu cyangwa itungo no mu midugudu yaho yose hazongera kuba ibiraro by'abashumba aho bazacyura imikumbi yabo mu midugudu yo mu misozi miremire no mu midugudu yo mu bibaya no mu midugudu y'ikusi no mu gihugu cya Benjamini naherekeye Yerusalemu no mu midugudu y'Ubuyuda intama zizasubira kunyura munsi y'ukuboko kwa nyirazo azibara niko Uwiteka avuga Imana ishyirwe hejuru haleluya Uwiteka aravuga ati dore iminsi izaza nzasohoza rya jambo ryiza nasezeranije inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda Imana yacu ishyirwe hejuru haleluya Imana ishimwe bene data Jambo ry'Imana hano ratubwiye ngo iyi midugudu yaraye cyangwa se igihugu cyabaye amatongo ngo aho hantu hazongera kubakwa ngo hahandi mubona habaye umwirare hatakigira abantu bo kuhanyura amatungo acara ariko Imana iravuga ngo hazongera kubakwa abantu bongere babyara abantu bongere bororoka amatungo yongera aboneka amahoro yongera aze ngo kandi ngo intama zose Imana shimwe haleluya ngintama zisongera sinyura munsi y'ukuboko kwa nyirazo ngo azibara nkuko byari bisanzwe na mbere mana yacu ishyirwe hejuru haleluya mana ishimwe rishambo ryaramfashije imana ikibimbwira ndavuga nti haracyariho ibyiringiro koko hari igihe umugabo Yobu yari yatagangaye yumva ibyiringiro by'ubuzima bwe byarangiye yumva kubaho kwe kwarangiye ariko ngo imana irangije yongera guhindukirira Yobu nk'uko byari byarahoze yongera kumuhira nk'uko byari byarahoze bivuga ngo haracyariho ibyiringiro ubwo Yobu yari afite ibibazo rishambo naryo ryanshubijemo imbaraga Mana ishimwe haleluya ngo imisozi yari yarabaye imyirare igihugu cyari cyarabaye amatongo ngo intama zitakibarwa muri iyo misozi nta tungo wabona ricaracara ngo yewe n'abantu ijambo ry'Imana risa kuri Yeremiya amubwira ngo ngaho hanura ahanurira Isirayeli kuko cyari igihe kigoye iki ni igihe Abisirayeli bigeze bigomeka ku Uwiteka bakora ibyaha bamaze gukora ibyaha Imana itangira kubatanga mu bunyage ariko Yeremiya ari guhanura abona icyerekezo ntiyabona iby'ubunyage gusa ahubwo abona ko n'Imana izongera ikagaruka ku Isirayeli kubwo guca bugufi kwa Isirayeli Mana ishimwe haleluya Mana ishyirwe hejuru nuko ngo Imana ibwira Yeremiya ngo ngaho bahanurira ubabwire ngo iki gihugu mubona cyabaye imyirare kuko ngo Ibaburoni bari baracakaje barasenye Yerusalemu barasenye Isirayeli ariko Imana ibwira Yeremiya ngo bahanurira ubabwire ngo nubwo bari kujya mu minyagano nubwo bari guhura n'intambara ubabwire ngo byanga bikunda Mana ishimwe iki gihugu nubwo mubona kirimo imyirare nta tungo rigitemberamo Imana igiye kongera kukigarukaho aravuga ngo intama zizongera kunyura munsi y'ukuboko kwa nyirazo azibara oh haleluya nkuko byari bisanzwe na mbere Imana yacu ishyirwe hejuru kuko itareka abantu bayo yaremye Mana ishimwe igihe cyo kugoma cyararangiye Abisirayeli bashyira umupira hasi babona ko igihe cyabo Imana ari igifite mu bushobozi bwayo batangira guca bugufiya batangira kubona ko nta kindi cyerekezo nibwo Imana bweremye ngo ngaho babwire ko byanga bikunda uzakiranuka nubwo iki gihugu cyaba ari imyirare abantu banjye bakaba barahuye n'inzara n'ibibazo n'intambara abantu bakaba barahuye n'ibyorezo bikabatesha umutwe oh tutala vose kreje zimendowa igihe kizongera kize haleluya igihe kizongera kigere Yeremiya arahanura babwa ati Isirayeli bene data Abayuda bakoze ibimana mwebwe mwemeye guca bugufiya irababwira ati ni ukuri igihe kizagera iki gihugu mubona cyabaye amatongo aha mubona hatagicara cara umuntu aha mubona hatakibarizwa amatungo arababwira ngo igihe kiraje haleluya Oh tala zekuta vozemo arababwira ngo igihe kiraje intama zongera sinyura munsi y'ukuboko kwa nyirazo ngo yongera zibare nk'uko byahoze Imana yacu ishyirwe hejuru ni muri iyo gahunda rero y'ubu butumwa mana yampaye nagisi yerekwa mboni yerekwa hariho kubara kw'abantu
mbona hari ikintu kimeze nk'ibarura ariko iryo barura iryo barura ryari ryerekeranye n'uburyo bwo kugira ngo habeho sekirite ry'ababaruwe n'abatabaruwe mu by'ukuri nkibibona sinari nzi icyo byari bigamije ariko ngiye kubona mbona ngo hari urusu runini cyane noneho urwo rusu imbere y'umuryango warwo hari umugabo nabonaga uwo mugabo yambaye ikanzu y'umweru afite igitabo kimeze nka registre arangije atangira guhamagara abantu baza ku murongo abantu bakajya bikura ibintu biri mu mufuka akabasaka ibintu byose yamara kubasaka akandika amazina yabo bakinjira muri urwo rusu nabonaga ari urusu runini kuko rwagombaga kujyamo umubare w'abantu benshi ngiye kubona mbona hirya y'uwo murongo hari abandi bantu bakeneye kwinjira muri cya kizu ariko badashaka kunyura kuri wa murongo ngo batange ibyangombwa babasake ibyo bisoje ba bantu baragenda banze gusakwa binyurira nkajya mbona baraca mu madirishya binjira mu bantu binjijwe mu kizu ariko bamaze gusakwa ndagira ngo ahangaha tubyumvikane neza bakimara kwinjira baca mu madirishya uwakoraga ku murongo barasaka abantu we yakomeje akazi kiwe akomeza kujya asaka abantu akandika amazina yabo yamara kuyandika akabohereza muri ya nzu bisoje ngiye kumva inzugi zarakinzwe ngiye kumva numva urusaku rwinshi cyane muri cya kizu habayemo imivurungano idasanzwe nkibaza ibintu bibaye numva ijwi ry'Uwiteka rirampamagaye rirambwira ngo Shosiane mwana wanjye ndavuga nti karame rirambwira ngo ndi Uwiteka Imana yawe nagira ngo ngutume ku bantu bambwirire ngo umukwabu wanjye urakomeje kandi uje udasanzwe ngira ubwoba ndavuga nti umukwabu nyabaki ko nari nzi ko umukwabu wawe watangiye wenda kurangira kuko abantu benshi barabizi neza abantu basenga hari amakuru bagiye bafite numvaga umukwabu w'Imana waratangiye ko hari ibintu byagendaga bigaragara mu itorero tumenya amakuru nkumva ko umukwabu w'Imana ugiye kurangira Imana irambwira ngo umukwabu wanjye uratangiye ho nzanye delegasi idasanzwe gukora umukwabu wanjye udasanzwe ndavuga nti uwo mukwabu ugambiriye iki Imana irambwira ngo nje gufata ibyo birura byinjiye muri iyo nzu biciye mu madirishya byanze gusakwa nibyo biteje umuvurungano intama zanjye Yesu aturengere bene data Imana idutabare kandi Imana itugirire imbabazi Imana irambwira ngo genda ubwire abantu ubivuge ubabwira ngo dore umukwabu wanjye urakomeje kandi nyuma y'uyu mukwabu nibwo nje kugaragaza imbabazi zanjye zidasanzwe ku itorero ryanjye Imana irambwira ngo isanye umukwabu mu matorero yose ndagira ngo ahangaha abantu banyumve neza ntabwo umukwabu uje muri ADPR ntuje muri Restoration Church umukwabu uje mu matorero yose Mana yambwiye ngo ikomeje gusaka irambwira ngo kandi uzababwira aya makambo irambwira ngo polisi iyo yafashe gahunda yo gufata inzererezi ku muhanda ntiyita ngo uyu mwana ni uwa runaka ipfa kumusanga adafite ibyangombwa kandi ntahabarizwa iramufata ikamujyana yo Imana iturengere bene data Imana idutabare uyu mukwabu Imana nambwiye ngo nta muntu uzapfa kurokoka keretse uwemeye kunyura ku murongo agasakwa ahari wenda bene abo bantu bakwiyumva bagasubira inyuma hari baracyafite amahirwe yo gusohoka muri icyo kizu umukwabu utarabafata amateka Mana idutabare baracyafite amahirwe yo guhinduka Yesu aturengere bene data Imana irambwira ngo ishe gukora umukwabu izakora umukwabu mu baririmbyi ikora umukwabu mu badiyakoni ikora umukwabu mu bitwa bashumba Mana yarambwiye ngo ishe gukora umukwabu mu badiyakoni yarambwiye ngo nta hantu na hamwe izasiga izajagajaga impande zose imishambo riri mu bacamanza ishambo ry'Uriya mukosi w'Imana imutuma bita Gideyoni Mana irambwira ngo baracyakabije kuba benshi niyo mpamvu umukwabu wayo ugikomeje ngo ibirura biracyakomeje kwihinduranya bikiyambikaga umwaka intama haze moye ni fosagre
ngo niyo mpamvu imana yohereje indi delegasiyo yo gukora uwo mukwabu. Mene data shutiza umusaraba, ndagira ngo mbinginge, ahari waba waratinye gusakwa kubera ko Isaka rica akazi ibintu byinshi rikabicyana, ahari waba waratinye kwibaruza kubwo gutinya ibintu byinshi ukurira amadirishya ukagwamo. Ariko ndakwinginga ndi mu mwuka, ndakwingingira mu ijambo ry'Imana, uracyafite amahirwe yo kongera ugasubira inyuma ugasohoka, ukongera ukinjira busasa, ukisaka ibyangombwa byose byagutandukanyaga n'Imana ukabikuramo, ukareka guteza umufurungano mu itorero. Imana ikeneye gusaka aba bantu igakorwa mukwaba ikabafata, kuko yarambwiye ngo ibyo ni ibirura, ngo nibyo bibushije umutekano intama, ngo niyo mpamvu urusaku rw'intama ruri kuba rwinshi, ngo none ngo nyiri intama ariyisiye bene tata, nyiri intama ariyisiye ngo kandashe muri operasiyo idasanzwe, ngo aje gukora umukwaba kuri ibyo birura biteje akaga itorero, biteje umufurungano itorero. Imana iturengere bakundwa, kandi Imana itugenderere bundi bushyashya. Gice cya kabiri cy'ubuhanuzi Imana yampaye ni igice cyerekana imbabazi z'Imana, imbabazi z'Imana ku itorero ryayo. Aha ngaha Imana yambwiye ngo ntinde cyane kuri iri torero rya ADEPR, nubwo Imana izi y'amatorero yose kuyakirira neza, ariko Imana yambwiye ngo iyo umuntu agiye gusanasana hasenyutse cyane. Imana yambwiye ngo itorero rya ADEPR ryarasenyutse rirangirika biragaragara, ngo niyo mpamvu nayo ihagurukiye kuryubaka bundi bushya, ngo Imana igarukanye imbabazi nyinshi zikomeye ku itorero ry'Imana, haba amatorero yandi bitewe n'uburyo bari kunihira Imana. Imana yambwiye ngo igarukanye imbabazi zidasanzwe, ngo ariko Imana yambwiye ngo mbwire itorero rya ADEPR, yewe mukristo wa ADEPR ahantu uri hose unyumva, yaba wewe waguye agakiza wamaze kukarambika hasi kuko ubu n'ibintu byagucanze ukabona nta n'ahantu wajya, yaba wewe uririmo ariko udahagaze, yaba wewe ugihagaze, yaba wewe uri gucumbagira nawe uri kubivamo, retu eni fogere meni nevole yo tala size voze gloria mando ya sika la bone shando. Imana yambwiye ngo mbabwire aya magambo ngo ije gutinda kuri iri torero kuko ryasenyutse rigatukisha izina ryayo, ngo ariko noneho irigarukanye imbabazi nyinshi, ngo kuko yitegereje ikabona hari abantu bakiri ku rufatiro, hari abantu bakiniha. Imana yambwiye ngo hari abantu bakirara mu mazi banihira iri torero. Imana yambwiye ngo hari abantu banambye baravuga ngo nta handi twajya. Imana yambwiye ngo niyo mpamvu irigarukanye imbabazi nyinshi, ngo ariko irigarutseho imaze gukura n'ibyo birura, irigarutseho imaze gukora uwo mukwabu ku matorero yose, iyagarutseho imaze gukora uwo mukwabu ibirura ibikuyemo. Ndabibutse ko Imana yambwiye ngo ibi birura biri mu byiciro byose, ntabwo biri mu baririmbyi gusa, ntabwo biri mu bayobozi gusa, ntibiri mu badiyakoni gusa, biri mu byiciro byose. Imana yambwiye ngo ikimara gukora iri saka, ikimara gukora uyu mukwabu, igarukanye imbabazi zera, imbabazi nyinshi kuri iri torero, torero ry'Imana ngo riri mu ibanga. Ariko mbwira ababwira ngo izi ntama zayo, ngo niyo mpamvu igarukanye imbabazi nyinshi. Hanyuma Imana yambwiye ngo ugiye gusuka ububyutse, ngo Imana igiye gusuka ububyutse bene data mu matorero yose, ngo ariko nk'uko byahoze Imana igarutse kuri ADEPR, ngo kuko hari ibintu byinshi igiye gukuramo yarangiza kubaka ibifatika. Reta ya zemonde Yesu nuhimbazwe, yo haleluya. Imana yambwiye ngo isanye ubwihusi bwinshi kandi isanye ubutabazi bwinshi kugira ngo itabare intama zayo. Hanyuma ngo haje kubaho ububyutse budasanzwe, kimbwirira ishyamba ryo nagize ubwoba, kuko Imana yarambwiye ngo mwana wanjye ugende ubabwire ngo nta muntu uzongera guhagarara abwira abantu abinginga ngo nimwihane, ngo kuko ububyutse buje umuntu wese azajya yihana ntawe umubwirije.
ngo kuko ibintu byonyine nazaba amaze gucamo bizajya bimwihanisha nta muntu wiriwe umubwira ngihane ta rebone sikalamendo ngo azajya yihana nta muntu urinze kumubwira ngihane ngo nta mwuka w'Imana uzongera kurondora abantu cyane icyo gihe ngo ababwira ngo nibihane abahanuzi barwana nabo oya ngo ahubwe ibyo azaba amaze kurokoka rerevobele shika yo tutala simendo wa mana mbwenge ibyo ubwabyo bizajya bituma yihana aho yitaye ngo umuntu azajya bari muri tagisi yihane asaba ari mu nzira yihane ngo ubwo nibwo bubyutse bugiye kubaha nyuma y'uwo mukwabu ngo kuko ni umukwabu uteye ubwoba tala zebo eni la sile zebone shando eni na isaka la bone yase mana bene data igiye gukora umukwabu uteye ubwoba umukwabu utazareba igihagararo n'isura umukwabu utazareba umuryango uvukamo n'agaciro k'amafaranga ufite ndakira ngo mbingingire mu mwuka ngo muhunge yemwe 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 bene data muhungu y'umukwabu kuko imana ntago izarobanura ku butoni imana idushyigikire cyane mana yambwe ngo yemwe bantu batutse adeperi cyane bakayitera amabuye abayisebeshe runaka mu buryo butandukanye mana yambwiye ngo mwihaye uburenganzira itigeze ibaha ngo kuko niyikomeretsa kandi ikanomora urukuma ayiwe demonde chandrome mana yambwiye ngo irugumire ukomeretseshe iranarukomora oh imana itugirire neza niyo mpamvu namwe imana ibahaye agaheko kwihana yemwe bantu mwari mwarabirambitse muvuga ngo n'ubundi nta torero ritsirimo mana yambwiye ngo mbamenyeshe ko ari itorero imana yishyiriyeho ngo kandi ubwo bwiru ntimubufite bwo kumenya itorero ryayo niyirizi ngo kandi iracyarifiteho umugambi mwiza imana iturenkere imana itugirire neza yambwiye ngo nzabaza aba bantu ngo mbese ninde mwana waba warabyawe n'umubyeyi niyo yamwose akamukuza igihe gitoya mwana agahagarara hariya agatuka nyina wamubyaye ngo ibyo byitwa ubushizi bw'isoni niyo mpamvu imana yambwiye ngo bantu mwateye amabuye adeperi mwihane ngo kuko imana ishe kuyigarukaho ngo kandi abantu bazongera kuyivomamo nk'uko bayivomyemo bwa mbere ngo abantu bazongera bavoma amaso yo kunywa ngo intama zigiye kongera kunyura munsi y'ukuboko kwa nyirazo ngo azibara nk'uko byahoze mana yambwiye ngo ubwo bubyutse nibumara kuza ibintu byose nibwo bizamenyekana imana ishyirwe hejuru mana ishyirwe hejuru bene data ngiye gusoreza kwitangaza imana yampaye mana yampaye itangazo irambwira ngo ndibwire buri muntu wese ndibwire mu nzego zose yaba urwego rw'ubutegetsi iryo tangazo baryumve ndabizi ko bajya bumva ubutumwa bwiza yaba urwego rw'ubucuruzi iryo tangazo baryumve yaba urwego rw'uburezi inzego zose mana yambwiye ngo iryo tangazo ndivuge kandi sindobanure bose rirabagenewe mana yambwiye ngo icyo uri cyo birashoboka ko icyo uri cyo cyateshwa agaciro ndagira ngo aya magambo tuyumve neza ngo birashoboka ko icyo uri cyo cyateshwa agaciro ngo mu gihe watesheje agaciro icyakugize icyo uri cyo yego benile sandrome ngo igihe kirageze kandi birashoboka ko icyo uri cyo cyateshwa agaciro mu gihe watesheje agaciro icyakugize icyo uri cyo iri jambo cyangwa iri tangazo imana yambwiye ngo mbabwire sishaka kurivugaho byinshi ariko ndakira ngo muryumve twese turi abanyarwanda bari hanze y'igihugu b'abanyarwanda muryumve imana yambwiye ngo mbabwire ngo birashoboka ko icyo uri cyo niryo ngiye gusorezaho cyateshwa agaciro mu gihe wasuzuguye icyakugize icyo uri cyo niba utesheje agaciro icyakugize icyo uri cyo icyo uri cyo kigiye guteshwa agaciro ni ijambo riri mu bwenge ariko abantu benshi bararyumva kuko ni ikinyarwanda imana iturengere bakunzi imana idufashe bene data ntiteshe agaciro icyo turi cyo kuko niyo yakitugize yongere tugarukaho twibuke icyo imana yacu iri cyo kuko niyo yaduhinduye icyo turi cyo
niba tuyitesheje agaciro rero yambwiye ngo igiye gutesha agaciro natwe ibyo turi byo ushobora kubugeze ku rwego runaka mu bucuruzi imana niyo ikugejeje kuri urwo rwego ariko wayitesheje agaciro mana itugirire neza ndagira ngo mwibuke umwami Nebukadineza mu gitabo cya Daniyeli uburyo yibagiwe imana ishobora byose irangije imutesha agaciro itesha agaciro icyo yari aricyo niyita ku buryo yari umwami uyoboye ibihugu 120 irangije imujyana mu ishyamba ngo arisha nk'inyamaswa mbese ubwo yari akiri umwami icyo yari aricyo hari icyo cyari kikivuze mana yamwe ngo mbabwira ngo birashoboka ko icyo uri cyo gishobora guteshwa agaciro mu gihe watesheje agaciro cyakugize icyo uri cyo mana ndagushimiye haleluya ndagushimiye mana asante mana yo nanjye ndangije gutumika ngutumikira mugaraku wawe reka ugumye kumpindura igikoresho gikoreshwa iby'icyubahiro kuko namaze gusobanukirwa ko mu nzu y'inyumba harimo ibikoresho byinshi ibikoreshwa biteshejwe agaciro bitari iby'icyubahiro ibyo bita ibyatsi ngo n'ibiti ariko mana njyewe nkeneye kuba igikoresho cy'iby'icyubahiro igikoresho cy'umugisha gishimwa nawe ngaho ubu butumwa bugeze ku bantu bawe mu buryo njyewe ntashobora kubugezayo wowe wabugeza ku bantu mu buryo bwawe kuko njye sinabishobora ariko iyi mesaje yikwize mu mitima kugira ngo abantu babashe kuva muri uyu mwishima w'icuraburindi kugira ngo abantu babashe kuva muri iyi mitego abadayimoni bategateze maze basabona umugingo ku munsi w'amateka ndagushimiye ko wumvise mana ngaho komeza ubane natwe kandi reka kwizera Yesu TV ubaho umugisha kuko bemeye ko dutambutsa ijambo ryawe kandi ugumye kubagura mu izina rya Yesu amen yego murakoze rero imana ibaho umugisha ndangije nsoza ngira ngo mbahe nimero zanjye za telefone kuko namaze kumenya ko hari abantu baba bazikeneye kugira ngo tuhugurane dufatanye gusenga muri make rero nimero zanjye za telefone ubanza agasaraba karikizaho 25 0 7 8 13 217 anyuma iyo nimero nayo iri kuri WhatsApp tujye kuri Tigo ni agasaraba n'ubundi 25 0 7 4 6 4 9 6 6 imana yo mu ijuru rero ibaho umugisha shalom shalom